Mwongeye kwirirwa muraho neza ngarutse uyu munsi mbanje kubasuhuza mbifuriza amahoro n'imigisha bituruka ku Mana. Nk'ibisanzwe rero nitica Nkotanyi ngarutse mbazaniye ibibazo n'ibisubizo by'ikizami cyakozwe uyu munsi, mbashishikariza kwiga ndetse no kureba zino video, nawe watsinda biroroshye. Kubifuza ko twabafasha mwatwandikira cyangwa mukaduhamagara kuri telefone 0784 93 63. Nk'ibisanzwe rero ntabwo tujya dutinda, reka twikomereze n'ikibazo cya mbere. Iki kizamini n'ikizami cyasaga n'ikigoye, ariko ku muntu wize neza cyangwa se ku muntu wasobanukiwe na video twagiye dukora umunsi ku munsi, ntabwo cyari kumunanira, yari kuvamo yujuje 20%. Tugiye n'ikibazo cya mbere. Ikibazo cya mbere cyabazaga ngo amahoni y'ibinyabiziga bigendeshwa na moteri agomba kohereza ijwi ry'injyana imwe rikomeza kandi ridacengera amatwi, ariko ibinyabiziga bikurikira bishobora kugira ihoni ridasanzwe ridahuye n'ibivuzwe haruguru. Amahoni y'ibinyabiziga bigendeshwa na moteri agomba koherezwa cyangwa se agomba kohereza ijwi ry'injyana imwe rikomeza kandi ridacengera amatwi, ariko ibinyabiziga bikurikira bishobora kugira ihoni ridasanzwe ridahuye n'ibivuzwe haruguru. A. Ibinyabiziga ndakumirwa. B. Ibinyabiziga bikora ku mihanda. C. Ibinyabiziga bifite ubugari burenze 2 m na 10 cm. D. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ahangaha mu by'ukuri igisubizo ni D. A na B. Ni ibinyabiziga ndakumirwa n'ibinyabiziga bikora ku muhanda. Twikomereze n'ikibazo cya kabiri, ntago turi butinde. Amatara ndanga mbere n'amatara ndanga nyuma y'imodoka zitarengeje 3 m z'uburebure na 2 m z'ubugari habariwemo imitwaro kandi nta kindi kinyabiziga kiziritseho ashobora gusimburwa n'amatara yo guhagarara umwanya munini. Iyo ibyo binyabiziga bihagaze umwanya muto cyangwa munini mu nsisiro bibangikanye ku ruhande rw'umuhanda, ayo matara arangwa n'amabara akurikira: A. umweru cyangwa umuhondo imbere. B. umutuku cyangwa umuhondo inyuma. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha igisubizo ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ariya matara arangwa n'umweru cyangwa umuhondo imbere n'umutuku cyangwa umuhondo inyuma. Twikomereze n'ikibazo cya gatatu. Ikibazo cya gatatu kirabaza ngo iyo bitagishoboka kubona muri 200 m imodoka zikuruwe n'inyamaswa ingorofani cyangwa inyamaswa zitwaye imizigo cyangwa zigenderwamo kimwe n'amatungo bigomba kurangwa na: imbere ni itara ryera, imbere ni itara ry'umuhondo cyangwa risa icunga rihishije. C. inyuma ni itara rimwe ritukura. D. ibisubizo byose ni ukuri. Ibisubizo byose ni ukuri, igisubizo ni D. Babazaga ngo iyo bitagishoboka kubona muri 200 m imodoka zikuruwe n'inyamaswa cyangwa ingorofani
inyamaswa zitwaye imizigo cyangwa zigenderwamo kimwe n'amatungo bigomba kurangwa n'ibi bikurikira byo batubwiye imbere n'itara ryera imbere n'itara ry'umuhondo cyangwa risa icunga rihishije inyuma n'itara rimwe ritukura igisubizo ni D ibisubizo byose ni ukuri twikomereze n'ikibazo cya kane uretse igihe hari amategeko yihariye akurikizwa muri aka karere muri ako karere ikinyabiziga cyose gihagaze umwanya muto cyangwa munini iyo gihagaze mu mwanya wo ku ruhande wagenewe abanyamaguru kugira ngo bashobore kugenda batagombye kunyura mu muhanda umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kubasigira akayira gafite byibura ibipimo bikurikira by'ubugari ese ari we muyobozi w'ikinyabiziga wabasigira ibipimo bingana iki ese ni metero imwe ni metero ebyiri se ni santimetero zeru n'ibice bitanu se nta gisubizo cy'ukuri kirimo se ahangaha igisubizo ni A ni metero imwe uba ugomba kubasigira metero imwe twikomereze n'ikibazo cya gatanu buri modoka yagenewe gutwara abantu ariko umubare wabo ntarengwa ukaba munsi ya batandatu umuyobozi abariwemo igomba kugira imikandara yo kurinda ibyago igenewe aba bakurikira buri modoka yagenewe gutwara abantu ariko umubare wabo ntarengwa ukaba munsi ya batandatu n'umuyobozi abariwemo igomba kugira imikandara yo kurinda ibyago igenewe aba bakurikira umuyobozi B umugenzi wicaye ku ntebe imbere ishobora no kugira imikandara ku zindi ntebe z'inyuma D ibisubizo byose ni ukuri ahangaha igisubizo ni D ibisubizo byose ni ukuri twikomereze n'ikibazo cya gatandatu kiravuga ngo uhuye n'ingorane utwaye ikinyabiziga mu muhanda ufite ibyerekezo bibiri ufite ikimenyetso kiburira cya mpande eshatu wagishyira mu ntera ingana iki uvuye aho ikinyabiziga cyahagaze aho uvuye wowe aho ikinyabiziga cyawe cyahagarariye ese kino kirango cyangwa se kino cyapa kiburira wagishyira mu ntera ingana iki A ni metero eshanu B metero makumyabiri n'eshanu C metero mirongo ine n'eshanu D ni metero ijana se oya igisubizo ni B ugishyira muri metero makumyabiri n'eshanu twikomereze n'ikibazo cya karindwi ikinyabiziga gikururwa n'inyamaswa nacyo gikuruye ikindi uburebure bw'ibikururwa bikaba birenga metero cumi n'umunani hatabariwemo icyo kinyabiziga cya mbere kiziritseho hagomba ibi bikurikira ni ukuvuga ngo iyo ikinyabiziga gikururwa n'inyamaswa nacyo gikuruye ikindi uburebure bwacyo bw'icyo kinyabiziga bukaba burenga metero cumi n'umunani hatabariwemo ikinyabiziga cya mbere kiziritseho hagomba ibi bikurikira ese ni ibiki biba bikenewe ese ni ibiki biri ngombwa
A. Umuherekeza w'ikinyabiziga cya kabiri. B. Abaherekeza babiri. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha ngaha ikintu kiba gikenewe ni umuherekeza w'ikinyabiziga cya kabiri. Igisubizo ni A. Twikomereze, ntago dutinda. N'ikibazo cya munani. Ikibazo cya munani kirabaza ngo ibinyabiziga bikurikira ntibitegetswe kugira ibimenyetso bibyerekana iyo byambukiranya umuhanda cyangwa bigenda ku ruhande rwawo. Ibinyabiziga bikurikira ntibitegetswe kugira ibimenyetso bibyerekana iyo byambukiranya umuhanda cyangwa bigenda ku ruhande rwawo. Ese ni ibihe binyabiziga? A. Ibinyabiziga bigendwamo n'abana. B. Ibinyabiziga bigendwamo n'abamugaye. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha ngaha igisubizo ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ni ibinyabiziga bigendwamo n'abana n'ibinyabiziga bigendwamo n'abamugaye. Ntago dutinda, komereze. N'ikibazo cya cyenda. Icyapa cy'inyongera kigaragaza ikibanza cy'ingando cyangwa cy'abantu benshi bagendera ku nyamaswa kirangwa n'amabara akurikira. Ni ukuvuga ngo icyapa cy'inyongera kigaragaza ikibanza cyangwa se ikibanza cy'ingando cyangwa cy'abantu benshi bagendera ku nyamaswa kirangwa n'amabara akurikira. Ese ni ayahe mabara aranga kino cyapa? Mu by'ukuri twasobanuye mu isomo ry'ibyapa, isomo rya mbere ku igazeti. Niba warasobanukiwe neza n'ibyapa, nta cyapa na kimwe cyakunanira, nta n'icyapa cyakuyobera baramutse bakubajije ibirango byacyo. A. Ese kino cyapa ni ubururu, umweru n'umukara? B. Umukara, umweru n'umuhondo. C. Icyatsi kibisi, umuhondo n'ikirango cy'umukara. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha ngaha igisubizo ni A. Ubururu, umweru n'umukara nibyo birango bya kiriya cyapa. Twikomereze, n'ikibazo cya cumi. Kubifuza ko twabafasha, mwatwandikira cyangwa mukaduhamagara twabafasha. Iyo mu muhanda imirimo yihariye ubugari butuma abayobozi bagomba kuva mu mwanya wabo usanzwe kugira ngo bakomeze urugendo, ahategetswe kunyurwa hagaragazwa n'ikimenyetso gishyirwa aho imirimo irangirira mu ruhande rugenderwamo. Icyo kimenyetso kirangwa n'amabara akurikira. Urabona ko uyu munsi bagiye bibanda ikintu cyo kubaza ibimenyetso ndetse n'ibirango by'ibyapa. A. Ubuso bw'umweru, ikirango cy'umweru. Sorry, ni ubuso bw'ubururu n'ikirango cy'umweru. B. Umuzenguruko w'umutuku, ubuso umweru n'ikirango cy'umukara. C. Umuzenguruko w'umutuku, ubuso mu ibara ryera, ikirango mu ibara ry'umutuku n'umukara. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha ngaha igisubizo ni A. Ni ubuso bw'ubururu, ikirango cy'umweru. Iki nicyo cyapa kishyirwa hehe, kihashyirwa? Twikomereze, n'ikibazo cya cumi na rimwe. Ikibazo cya cumi na rimwe cyabazaga ngo nijoro igihe ijuru rikeye, itara ribonesha icyapa kiranga nomero y'ikinyabiziga rigomba gutuma izo nomero zisomerwa nibura mu ntera
ikurikira. Ese ni iyihe ntera iri tara ryakagombye kuba riboneshereza nomero z'iki kinyabiziga? Ese ni metero 150? Oya, ni metero se 50? Ni metero 20 se? Ni metero 10? Oya, igisubizo ni se, ni metero 20. Izi metero 20 zikoreshwa nijoro igihe ijuru rikeye, itara ribonesha icyapa kiranga nomero y'ikinyabiziga rigomba gutuma izo nomero zisomerwa nibura mu ntera ya metero 20. Twikomereze n'ikibazo cya 12. Ese umuyobozi usunika ipikipiki agomba gufatwa nk'iki, cyangwa se agomba gufatwa nkande? Ese n'umunyamaguru? Ese n'umuyobozi w'ikinyabiziga? Ese n'umugenzi? A na B ni ibisubizo by'ukuri. Aha ngaha uyu muyobozi usunika ipikipiki ni umuyobozi w'ikinyabiziga. Igisubizo ni B. Ni umuyobozi w'ikinyabiziga. Twikomereze n'ikibazo cya 13. Ikibazo cya 13 cyabazaga ngo birabujijwe kubangamira imigendere isanzwe y'ibindi binyabiziga kubera ibi bikurikira. Birabujijwe kubangamira imigendere isanzwe y'ibindi binyabiziga kubera ibi bikurikira. A. Kugabanya umuvuduko ku buryo budasanzwe. B. Gukatira feri bidatewe no kwirinda ibyago, cyangwa se gufata feri cyane vuba na bwangu bidatewe no kwirinda ibyago. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha ngaha igisubizo ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Kubera yuko kugabanya umuvuduko ku buryo budasanzwe bishobora kubangamira aho mugenda mu cyerekezo kimwe, ndetse no gukacira feri cyangwa se gufata feri bidatewe no kwirinda icyago, ibyago cyangwa se icyago, nabyo birabujijwe kuko byatuma ubangamira imigendere isanzwe y'ibindi binyabiziga. Twikomereze ikibazo cya 14. Iyo akanyabiziga gasunikwa cyangwa ibyo gatwaye bidatuma umuyobozi abona neza imbere ye, uwo muyobozi agomba gukora ibi bikurikira. Ese wakora iki uri umuyobozi wako kanyabiziga gasunikwa igihe utwaye cyangwa supakiye ibintu bituma utabona neza imbere yawe? Ese wakora iki? A. Gushaka umuherekeza. B. Gukurura ikinyabiziga. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha ngaha igisubizo ni B. Ni ugukurura ikinyabiziga cyawe, cyangwa se ugakurura ako kanyabiziga kawe kugira ngo urusheho kureba imbere. Twikomereze n'ikibazo cya 15. Nk'uko twababwiye ntago dutinda. Ikibazo cya 15 cyabazaga ngo iyo imizigo igizwe n'ibinyampeke harimo ikawa, amakara, ubwatsi bw'amatungo bidahambiriye, ubugari bwabyo cyangwa se ubugari bwayo bushobora kugera kuri metero 2 na santimetero 75. Ariko iyo iyo mizigo ijyanywe mu karere katarenga kilometero 25 uvuye aho yapakiriwe, usibye mu nsisiro, ubugari bwayo bushobora kugera ku bipimo
bikurikira. Ese ni ubuhe bugari ntarengwa bwayo? Ese ni metero enye? Ni metero eshatu na sa ni metero mirongo itanu cyangwa ni metero eshatu? Muri ibisubizo se nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Oya, igisubizo hano ni se, ni metero eshatu. Ni metero eshatu. Twikomereze. Nijoro amatara yo kubisikana y'ibara ryera cyangwa y'umuhondo agomba, igihe ijoro rikeye, kumurika mu muhanda nibura mu ntera ikurikira. Ikibazo cya 16 kiravuga ngo nijoro amatara yo kubisikanira yo kubisikana y'ibara ryera cyangwa y'umuhondo agomba, igihe ijoro rikeye, kumurika mu muhanda nibura mu ntera ikurikira: metero ijana, metero mirongo itanu, metero mirongo ine. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Ahangaha igisubizo ni se, ni metero mirongo ine. Ni metero mirongo ine. Twikomereze. N'ikibazo cya 17. Icyapa cy'inyongera cyerekana aho bagoboka, aho bagobokera ibinyabiziga, kirangwa n'amabara akurikira. Ese iki cyapa kirangwa n'ayahe mabara? Ni icyapa cy'inyongera cyerekana aho bagobokera ibinyabiziga, kirangwa n'amabara akurikira. Iki cyapa kiri mu bihe byapa? Ese kiri mu buhe bwoko bw'ibyapa? Tusubire inyuma mu isomo rya mbere ku igazeti, mu isomo ry'ibyapa turaza gusangamo ibyapa byose ndetse n'iki kirimo. A. Ni ubururu, umweru, umutuku. B. Umweru, umukara n'ubururu. C. Umutuku, umweru n'umukara. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Ahangaha igisubizo ni B. Ni umweru, umukara n'ubururu. Twikomereze. N'ikibazo cya 18. Ikibazo cya 18 kirabaza ngo birabujijwe kongera ku mpande z'ikinyabiziga kigendeshwa na moteri cyangwa velomoteri ibi bikurikira. Birabujijwe kongera ku mpande z'ibinyabiziga cyangwa se z'ikinyabiziga kigendeshwa na moteri na za velomoteri ibi bikurikira: imitako. B. Ibintu bifite imigongo cyangwa ibirenga ku mubyimba kandi bishobora guteza abandi bagenzi icyago. A na B ni ibisubizo by'ukuri? Nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Ahangaha igisubizo ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ni imitako, ni ibintu bifite imigongo cyangwa ibirenga ku mubyimba kandi bishobora guteza icyago abandi bagenzi. Twikomereze. Ikibazo cya 19. Ikibazo cya 19 kirabaza ngo ikintu cyose cyatuma hahindurwa ibyanditswe bireba nyirikarita cyangwa ikinyabiziga kigomba kumenyekanishwa ibiro by'imisoro, haba mu magambo cyangwa ibaruwa ishinganye. Ibyo bikorwa cyangwa se ibyo bikorwa mu gihe kingana gute? Bari kuvuga ngo ikintu cyose cyatuma hahindurwa ibyanditswe bireba nyirikarita cyangwa ikinyabiziga kigomba
kumenyekanishwa ibiro by'imisoro haba mu magambo cyangwa ibaruwa ishinganye. Ibyo bikorwa mu gihe kingana gute? Ese ni mu minsi itanu? Ese ni mu minsi umunani? Ese ni mu minsi cumi n'itanu? Cyangwa nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Iki kibazo kimaze kubazwa inshuro eshatu mu bizami byikurikiranye. Ese ni iyihe minsi? Ni iminsi umunani. Iyi minsi umunani ntigomba kurenga utaramenyekanisha cyangwa se utarabimenyekanisha. Twikomereze ikibazo cya makumyabiri, ari nacyo kibazo cya nyuma. Ikibazo kiravuga ngo muri iri sangano ry'umuhanda hari icyapa gisobanura guhagarara n'umurongo wera urombereje mu nzira. Ni iyihe mpamvu hari iki cyapa cyo guhagarara hano? Murabona ko hari icyapa cyo guhagarara kivuga stop. Ese ni iyihe mpamvu hari iki cyapa cyo guhagarara hano? Biragoye kubona neza mu muhanda munini. B, umuvuduko mu muhanda munini wavanyweho. C, ni mu isangano ry'umuhanda rikoreshwa cyane. D, hari imirongo iburira cyangwa bitunguranye. Sorry, hari imirongo iburira ibyago bitunguranye. Ahangaha igisubizo ni A. Biragoye kubona neza mu muhanda munini. Ahangaha icyo baba gusaba ubundi ni ubwitonzi n'ubushishozi, ukabanza kureba imbere yawe niba nta kindi kinyabiziga kihari cyangwa se niba nta kindi kintu cyatuma uteza icyago bikaba ngombwa yuko uhagarara. Mureke rero mbashimire kubw'umwanya wanyu mufashe, mukomeze gukora like, comment, musharinge ku bavandimwe ndetse n'imwibagirwe no gukora subscribe kugira ngo video zacu mukomeze kuzibona murusheho gusobanukirwa. Nkomeza kubararikira isomo rya gatatu mu isomo ry'igazeti, aho tubasobanurira amagambo agenda akoreshwa mu igazeti ndetse rimwe na rimwe abazwa hano mu bibazo ugasanga ntuyasobanukiwe igihe uri gukora ikizame. Murakoze rero, muhorane Imana, nitica Nkotanyi. Kubifuza ubufasha mwaduhamagara cyangwa se mukatwandikira, turabafasha nta kibazo. Muhorane Imana, ndabakunda cyane.